ko kumva tuganira nkubwira ngo twikize umwanzi warangiza ukajya kunteza umwanzi ariko sinakurenganya ubu maze kwibagira urupfu rwa Mukamusoni uryama mwara rugore rutatekereza rw'urucucu gusa akona muko haje agakobwa turarebana ahubwo menye kana nagutumye ko ujya kumutera ubwoba ntabwo nagutumye ngo ujya gukubita urabyumva nguhembera iki wakoze byari mukuri sibyo buriya ngimbeba ngirya umuhini iri kotetera iki yototera isuka ubu ndimo ubu rero isuka nayo iri hafi kuribwa ariko utari wisubiraho ni munabare baranyishe abantu b'iminsi babigoye baranyishe ni munasuru nabuze n'umuntu wantabara bigenze gute se ko barayibanyishe aranje bari banyishe tuza ninde wari ukwishe bari banyishe umugabo uri harahirya yaranyishe tuza ntabwo tuza ubundi se ko mbona nkuzi bite uranze bari bakwishe harahirya umugabo yaranyishe namuntu asanze nyine ari gukubitagura Kanani cyane genda kumwica nyine ndamutabara se niwe watabaye Kanani ariko nubundi nagusanzeyo uwo wakubise Kanani niwe warugiye nawe kukugira nawe arambwiye ngo nyine turaho yarambwira ngo ko mbura nsa naho nkuzi ndamubwira ko ntamuzi naramwibagiwe arangije nyine sinzi ukuntu kuko yari yambaye ingofero mu maso yamupfutse ninayizamuye mpita mbona yuko ari we ahita ambwira ngo njye nari nakumenye rero nawagatse nakumenye uzamukwivuze nawe nzakwica tuzashyira umutima hamwe rero umbwira uramubonye neza ko ari we wagiriye nabi Kanani niwe rwose namwibone n'amaso yanjye ubundi se we na Kanani dupfana iki nta kintu dupfana ni uko wamutabaye gusa umugeza mu rugo naramutabaye nyine ko yari ameze nabi cyane mugeza mu rugo nsanga niwe wenyine uhari rero ndakumusiga barundi nta kintu naba nkoze wamugiriye neza tumva ineza yawe noneho niyo iri muzira wahise uguma se kwa Kanani na n'ubu niho ukiba niho nkiri none se ko ndeba uhiga Kanani nawe arimo guhiga bizagenda gute ntabwo nzi ukuntu bizagenda ndumva ntameze neza tuza ntiwambwiye ko nzi se ariko nanjye ndakoze kuko nagusanze kwa Kanani tuza rero ushyira umutima hamwe unsobanurire ubwo ibyo ari byo byose urumva wasobanukiwe nawe ndabona utari umwana ngiye kukujyana kwa Kanani rero ndahakugeza urakoze kumpa karibu umeze neza ariko twafashe umwana ese Kanani bahawe yasanze sohoka yarorohewe neza ku buryo basigaye agenda uko biri no biraza ntabwo ari nkaya mitwe itambutse ni byiza nanjye ndicaye ndatekereza ndavuga ntibakunde gusura bariya cyagiye twawe wahamutse ntazi ukuntu umeze ibiki n'ibiki mbona reka niba muri amahoro nta kibazo turi amahoro nta kibazo kandi tuzi neza kugaruka cyagiye nawe ukuntu gushimira bitewe n'uko nawe ufite igihanga ariko harakoze cyane ngombwa ko nkora kandi noneho igihe cyari kigeze niba twari duhuye muri buriya buryo niba kuriya n'umurwayi n'iki ahubwo jyewe naribabije ubundi cyangwa ntabanje kwitibanga si uko rwagaga ya ibanga ntaryo ntabwo bwiswe nyine buriya ingenzi y'imfubyi mbaho gukunda imfubyi ntabwo nagize amahirwe yo kugira ababyeyi ariko narabigeze rero naje muri uno mujyi wa Kigali njya mu inshuti yanjye y'umukobwa
uzi kuncumbikira nyine ngo tubane duhige ubuzima. birumvikana muri uno mujyi ni uguhiga ubuzima. Ariko nyine nyuma yabwo yaje gukundana n'umusore barashakana biba ngombwa ko babana. Rero ntaho kuba nahise mpabura byumva. Yaransezereye amaze kunsezera nyine birancanga mbona nyine ni ibibazo birebire kuko rero kuza ntafite aho nerekeza bize bityo mpura n'uriya musore nakunze imbere ariwe Kanani nsanga nyine yahondaguye nyine nawe mutabaye. Numvaga ngize amahirwe y'uko nindamuka ngendanye nawe nkamugeza iwe mu rugo mba mbonye ahandi icumbitse. Rero twaraje mushyika mu rugo hejuru ndakomeza ndamurwaza kugeza n'amasaha n'amacyenda ahangaha. Utari amahirwe wahuriye mu bibazo wabonye mu bibazo n'ubu ufite amahirwe yo guhita wireba. nahise numva nta handi hantu ho kwerekeza ndavuga reka mbe ngumane nawe cyane ko numvise ko umugore we batandukanye ndavuga atari wenda tumaze igihe kinini cyane byazatinda nanjye nkafungura umugore. Nubwo urashaka umugore nyine nabikubwiye nta mfite wo kwerekeza kurya mu gihe ntari ndahangaha ncumbitse kandi nancumbikiye ndamutse mbonye akazi umugabo nabivamo ariko ntanakabonye arahaha nta kibazo nagira kuba nagiye mu rugo mbese meze neza ko nanjye nakifuje ko nawe madamu Kanani fatiraho rero. Mbese uriya mugabo wumva abitekerezaho abitekereza ubwo se ajya nandeba bitari umuntu w'umugabo nawe uri inkumi yavamo umugore mwiza nkawe. naragerageje bongeye ko basi twanara no ku gitanda kimwe n'umunsi ariko yarazaye aho aratekereza umugore ako umugore wameze ati aho aratekereza buri munsi amuvuga buri segonda. Buriya kugira ngo umuntu agire umugore aba yamutekerejeho kandi amukunda. Buriya rero ntabwo byapfa kuza ntabwo biramazamo n'ibibazo agenda ahura n'ibyo by'abagizi ba nabi n'iki buriya aracyafite urukundo rw'umugore. Ariko ibyo rero ko ntako ntagize namubaye hafi pe naragize neza zose maze umunaniro naragerageje ngo basi ndebe ubusa n'iki ntamukora nk'uko umugore wamukoreraga. asanzwe murabazima byiza nanjye ndumva nishimye. turi amahoro none se nshimira kumfasha kuri buriya buryo barabafasha. nakoze cyane wateje kiragira wowe Ana wa mugambani Ana haduye Matiya gute kandi utari wakitondeka buretse cyangize gutya Matiya we rero n'amahane yawe ariyo wazi genda gake ariko utitoneka watwe ibintu gahoro wandayawe gisa ndinda saza nk'iki cy'igisambanyi ese usanze nsambana rero kuntu kuyambarishijwe rero wagera iwawe birambabaje kuntu waba uri kunyitindaya vanamo baremo iki umwenda n'umugore wanjye ako ntago agihari kandi ntabwo wakugira uba umugore wanjye yabuza gusambanira mu nzu yanjye nk'umusaza nk'uyu nguyu utiyubaha ako ntabwo nigeze nsambana ntugakeke ibitabaye gusa ko dusanze hanze dusanze wagira inshuti uretse wagira n'umugambanyi wanjye nibaza ikintu gikomeza kukuzana mu rugo rwanjye ni igiki wowe ubundi ni igiki ariko ubundi ibi reba oya reka nkishongoreho ntabwo noneho nkiziritse gutya ariko ndabona iminsi ninkira ntakira uko ndeba ntakira wowe n'umuryango wawe n'umuryango wawe ntubeshye washaka kongeramo ko mwagize Mukamusoni ariko wowe none uratinyutse uje Ana ako ifata ibintu uko bitari
kana iminsi maranye nawe hari ingeso mbi wigeze umbonaho ku buryo avuga gutyo ugatinyuka Vimbere genda vimbere toka nyaboneka aho vimbere genda shingaraza hano garara hano uribuka gahunda dufitanye okay niko ko wangiriye neza urantabara urafasha twageze hano nkubwira ko nahoze mfite umugore kandi ndamukunda ibyo umaze igihe wikoreshwa imbere yanjye ndabireba fata umwanzuro wo kukubwira ngo basi warakoze ndagushimira wigendere mbere yuko ugenda ubonye inzu yanjye ugomba kuyitera umwaka ukaza kuyisambaniramo wowe ako ntabwo nayisambaniramo inzu wambaye gutyo kubera iki none wabuze imyenda inshuti yawe yaje iva ku inshuti nyine yaje ibyo byo ndi kubireba kugira ngo wiyambure nese watega wantavuga shaka umbwire wambaye gutyo kubera iki nta kindi na kimwe shaka wambaye gutyo ntutose ngo uvuye muri dushe wambaye gutyo kubera iki ese ibyo wabonye ntari kugukorera washimishwa no kubikora nturamugambanye nese wanyemeruka mu mwanya nkavuga rero ana warakoze kuwufasha niduhurira imbere nanjye nzagufasha yego ariko ndigusubiramo nk'uko umaze iminsi ndikubwira nanze kukwirukana nabi kuko hari mba naranashizemo umwuka shaka kukwirukana mu kinyabupfura ariko niba wakagombye kuza gusambanira mu nzu yanjye ako ntabwo nasambaniye mu nzu yawe inshuti yawe yaje irakumanga nari nirambitse ku buriri wari wirambitse ku buriri ndangije naje rero nkwiye akayido nangazwa no kubona ariwe wakwinjira ukambara ukavanamo sharupe y'umugore wanjye ariko urashishwa nabi anahangara ubwabyo iki ni icyaha hanyuma wakwihangana ukiyubaha ukinjira ukambara ugafata ibyawe hasani nkaguherekeza ndaguhatike kuko warakoze ibyo birimo kandi umva nkubwire nawe ndagufasha ndaguhatike ariko ndashaka ugende nuriya nawe yagufasha ese ndagiye kandi utari wakira nta kibazo warakoze injira fata imyenda yawe ugende kandi nundakaze oya ngo rero tubivuganire mu nzu nanjye njye nawe nakubwiye ngo genda wambare nta bindi byo kuvugana genda wambare